Nitwa Mukankuranga Mariya Yohana, nkaba ndi umuhanzi. Agaciro ni ijambo rikomeye kandi ryiza ry'Ikinyarwanda. Agaciro mu by'ukuri ni ukwiha icyubahiro, ari wowe ukiha, ushobora no kugiha abandi. Ntabwo ari wowe wenyine. Kera ababyeyi bacu iteka batubwiraga ko ugomba kugaragara neza mu bantu, mu bo mwigana, mu bo mukorana, mu bo muva inda imwe, mbese ntuteshuke, cyane cyane nko mu magambo uvuga, ukaba uvuga ibintu bizima bidatuma umuntu agucisha mu ijisho ngo asange bataye ka gaciro badutozaga. Numva navuga ngo u Rwanda rwanjye nyine uko nduririmba, ngo nzakuvuga ukuri nakuririmbe, n'abanyamahanga bakomeze bakurate. Nzakuvuga ukuri nakuririmbe, n'abanyamahanga bakomeze bakurate. Hundwa amajyambere n'abo uhagatiye, hundwa amajyambere n'abo uhagatiye, barembo rigari twunze ubumwe, barembo rigari ridacyura mbarwa.